الآن لغتنا الخالدة. لغتنا الخالدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة، ونسأل الله أن يجعلنا منهم، اللهم آمين. Kuzonishi mwenaundi bikwirie uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuko yatakinu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bamalayika akanayihundagazaho amahoro yo nabayo mu rugo n'abasangira ngendo bayo n'abayikurikiye n'abazakomeza kuyikurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Saba Allah yuko natwe twese yadushira muri abo ngabo, Allahumma amin. Hanyuma y'ibyo hagaraguba Allah, uyu ni wa munsi twigaho isomo ryacu durusu fi ta'limil kitaba, amasomo yo kwiga kwandika mu rurimi rw'icyarabu, ibyo bijyanirana no gusoma. Tayib, kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe ikintu gikomeye cyane, ari cyo ashadda. Mu kinyarwanda nibyo baza bakita gutsindagira. Ashadda mu kinyarwanda nibyo baza bakita gutsindagira. Noneho gutsindagira cyangwa se wenda gukaza inyuguti mu cyarabu ni kamwe mu tumenyetso dufasha inyajwi. Niyo ngo ntabwo kigenga, ubundi hari utumenyetso tutigenga. Mu bimenyetso bitigenga twize harimo fatha, kasra, dhamma, kubera ko izo zidafite inyuguti nizasoma, niyo mpamvu tuzita ko ari inyajwi. Nango kugira zibeho zitunzwe n'ingombajwi, ariko ubwazo nkazo ntago zihagije. Hakaza tanwin, fathatain, kasratain, dhammatain. Hakaza sukun. Sukun yo twanabonye yuko itasomwa iri ku nyuguti yonyine. Ni nako bimeze rero ku kanyuguti tugiye kureba uyu munsi. Hanyuma hakaza inyuguti eshatu z'ubutinde, arizo alif na waw ndetse na ya. Izo nazo ntago zigenga, zigengwa n'ibyazibanjirije. Tayib, ako kantu bakameze nk'aka ngaka muri kureba munsi ya kasra, munsi ya fatha, cyangwa se aka ngaka muri kureba munsi ya dhamma, cyangwa aka muri kureba hejuru ya kasra. Kugira ngo tukarebe neza, ndaza kugira icyo ngashiraho konyine. Tayib, nimurebe aka ngaka kari hano, nshizeho ikintu cyangwa se kankerekezeho iri cumu kugira ngo murimo murakaba. Aka ngaka niko bita shadda. Iyo kagiye ku nyuguti, iyo nyuguti ibirimo ebyiri, ntago aba ari inyuguti imwe. Niyo ngo aba ari inyuguti imwe irimo inyuguti ebyiri, imwe ifite sakna indi kagira fatha, zigahuzwa zikaba inyuguti imwe. Ariko izo nyuguti ebyiri zigomba kuba zisa. Ubwo tuvuge ngo niba ari sa, ni sa yahuye na sa ya mbere ikaba ifite sukuni, sa ya kabiri ikaba ifite fatha, zigahuzwa imwe ikaburizwamo. Iyo ngiyo yaburizwemo ni ya mbere, ni nayo ituma habaho ugutsindagira. Idhan nindamuka nkubajije ngo shadda ni iki, uzavuga ko shadda icya mbere na kanyuguti kadufasha gutsindagira. Noneho mu yandi magambo ni inyuguti imwe, nako ni inyuguti ebyiri, iya mbere iba ifite sukuni, iya kabiri ikagira fatha, zigahinduka inyuguti imwe itsindagira. Aka rero kakaba kamenyetso ko kutugaragariza icyo ngicyo tuvuze. Tayib, tugiye kurebera hamwe ibyo tuvuze niba ari ukuri. Ikindi nshobora kuvuga ni uko shadda nayo imeze nka sukuni, ntabwo isomwa keretse yabanjirijwe n'indi nyuguti. Hano bari kuvuga ngo ta'ammal ma yali, shishoza muri ibi bikurikira. Shishoza muri ibi bikurikira, muri ibi bikurikira. Barimo baratubwira bati shishoza muri ibi bikurikira, cyangwa se tandukanya ibi bikurikira. Tugiye kureba niki tugiye gutandukanya. Tayib, hari ijambo batta ahangaha, hari ijambo batta.
iri jambo ryaturutse muze murebe iyi ta dutsindagiye turongo bata ntabwo twashobora kuvuga ngo ta gutyo oya birimo kugorana kugira ngo tuyisome nuko twabanjishijeho ba bikaba bata muri kumva ko ta itsindagiye ariko uburyo itsindagiye harimo indi nyuguti iri gushaka kuza ariko nize ikaburizwamo niyo mpamvu bahise baduha rya jambo noneho byose ririmo za nyuguti ebyiri twavuze ngizi harimo ta ebyiri ta ya mbere ifite kasukun ta ya kabiri ikagira fatha bikaba inyuguti imwe ariyo ta itsindagiye tugasoma ngo bata inkomoko yaryo yari bata ariko ntabwo twashobora kubisoma ngo bata biragoranye barangije babigira ijambo rimwe ari ryo bata nanone turebe ku jambo rya kabiri batha ijambo batha bafashe sa ebyiri imwe ifite sukuni indi ifite fatha bazigira sa imwe zihinduka sa itsindagiye tugasoma ngo batha kubera iki tuvuze ngo batha byaba bigoranye kubisoma uko nguko niko itegeko rivuga zihita ziba inyuguti imwe turaza ku jambo rya gatatu ari ryo jadda jadda inkomoko y'iri jambo yari inkomoko y'iri jambo yari jadeda barangije barazihuza ziba inyuguti imwe arizo jadda icyitondero iyo inyuguti ebyiri zahuye iya mbere ifite sukuni indi ifite fatha zikaba zidahuje inyito bisobanuye kuba wenda urugero dal na ta byahurira mu jambo rimwe icyo gihe ho ntago habaho shadda shadda ibaho igihe hahuye inyuguti ebyiri imwe ifite sukuni indi ifite fatha bigahinduka inyuguti imwe ifite ashadda bigahinduka inyuguti imwe ifite ashadda ngira ngo icyo ngicyo nacyo kirasobanutse muri makeya iryo ni ryo somo muri rusange ibindi tugiye kureba ni ugufata izi nyajwi eshatu igihe shadda yaje kuri fatha kuko twavuze kuri yari ushobora kwibaza ngo none se shadda fatha igira shadda ndahita nkubwira ngo nako shadda igira fatha na kasra na dhamma ndahita nkubwira ngo nibyo irayigira reka tuze kureba niba koko ibyo mvuze ari ukuri reka turebe niba ibyo mvuze ari ukuri طيب hano bari kuvuga ngo isma waraddid thumma aktub umviriza unasubiremo hanyuma unandika ibi ni ibyo tumenyereye ntago ndi buze kubisobanura cyane abo dusanzwe twiga turabimenyereye hano baravuga ngo ijambo barra insha Allah ndajya nsoma musubiremo barra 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 baha baha rubba rubba tabba tabba murumva ko harimo inyuguti ebyiri ebyiri hatha hatha hajja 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 hazza hazza halla halla طيب izi ngero eshatu za mbere ni ingero zirimo shadda irimo dhamma izindi wenda reka nzisome jarra radda ladha ذرة
ngira ngo murimo murabibona. Hanyuma twimukire ku ngero za kabiri. Ni ingero zirimo enye za kabiri, ni ingero zirimo ad-damma. Twagiye yajidu, musome yajidu, yajidu, yajurru, yajurru, yahujju, yahujju, yadubbu, yadibbu, yadibbu, jazakumullahu khair, yadibbu, yadibbu. yadibbu. Tayib, ahangaha bamaze kuduha urugero nanone rurimo shadda ifite ad-damma. Hasigaye ingero zirimo shadda ifite al-kasra, ariko izindi reka mbanze nzisome. Hano baravuga ngo hadhara, dabbara, iri hagati mu jambo kugira ngo mudakeka ko yo iba kumera gusa, iba hagati ndetse no kumera, ariko ntabwo ibanza. Dathara mu gihe tanwini iba kumera gusa nkuko twabibonye. Akaza rahaba, akaza yuhadhiru, twagiye yuhadhiru, yuhadhiru, yudabbiru, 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 yudathiru, yudatharu, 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 yurahibu, yurahibu, yurahibu. yurahibu. Nyuma yo kuduha iri jambo tumaze kubona shadda mu buryo bwose, yaba iri hagati, yaba ibanza, yaba nako yaba iri hagati ndetse n'igihe iri kumera. Izindi ngero zose ziza zizenguruka kuri ibi turi kuvuga ku nyuguti zigiye zitandukanye. Ubwo izindi zisigaye insha Allah ndaza kuzicamo nzisoma vuba vuba bitewe wenda nuko igihe kitatwihanganira. Tayib, taraddudun, tadabburun, tadathurun, talazzuzun, razzaqun. Ahangaha bazanye ikindi kintu gisha nshaka ko dusoma. Ni igihe shadda yakurikiwe n'inyajwi y'ubutinde cyangwa n'inyuguti y'ubutinde. Twagiye razzaqun, razzaqun, abbasun, abbasun, sakhabun, sakhabun, kuttabun. kuttabun. Aho uri bubaze ngo ni gute umenye yuko kuri ta hariho fatha? Twavuze ko turi ku nyuguti z'ubutinde kandi ahangaha hariho alifu y'ubutinde, niyo rero imenyekanishije yuko hari iki, hari fatha. Twagiye kuri ubutinde bwaya siddiqun, siddiqun, shirirun, shirirun, yahujjuna, yahujjuna, yafirruna, yafirruna, yafirruna. yafirruna. Subiramo sabato. yafirruna. Naam. Idhan
ahangaha tubonye shadda igihe yaje hagati n'igihe yaje kumpera, igihe yaje ifite fatha, igihe yaje ifite kasra, igihe yaje ifite dhamma, tunabona igihe yaje ikurikiwe n'inyuguti z'ubutinde. Idhan yo yakira buri kimwe cyose uretse ku ntangiriro gusa. Tayib, ibyo ndibuze kuvuga rero ahangaha, aha tugeze nta nyuguti n'imwe y'icyarabu ubu udashobora gusoma. Ubu ibisigaye ni za nyuguti zisigaye kuko tugeze kuri dal, ibindi bisigaye ni ukunoza imisomere, ariko ibijyanye n'inyajwi tuziga ngo iki la, ibisigaye ni bike cyane, ni ukunogereza imisomere n'andi mategeko. Ariko kugeza ahangaha uba ushobora gusanga ikintu cyose warakize, uba ushobora gusanga ikintu cyose warakize, munabigerageza. Hanyuma ikindi nshobora kuvuga ni uko iyo umuntu asoma icyarabu aha ukuri, buri kintu agiye ukuri kwacu. Urugero, ntabwo ari yafiruna nuni ngo ayitsindagire, hoya, yafiruna yoroheje. Niba inyuguti itariho ugutsindagira ntabwo wemerewe kuyitsindagira, niba itariho ugukurura ntiwemerewe kuyikurura, uyiha ukuri kwayo bitewe n'uko yaje mu jambo. Kandi biba byiza mbere y'uko usoma ijambo kubanza ukarisoma gahoro gahoro kugeza ubwo urifatisha ku rurimi, warangiza ukamenya kurisoma neza nk'uko bikwiye. Iyo ni inama mbagiriye. Hano barangije batwigisha ikintu gikomeye cyane gishobora gucanga buri muntu wese. Baravuga bati ta'ammal ma yali, shishoza muri ibi bikurikira. Ta'ammal ma yali, shishoza muri ibi bikurikira. Hari amagambo akurikira, yani kugira ngo tuyatandukanye. Hano baravuga bati darasa, ubwo ni dal idafite ashadda, na kora idafite shadda. Hano bavuga ngo darasa, yo ikaba irimo shadda. Nuvuga ngo rimwe ririmo shadda, irindi nta shadda rigize gute, nayo rifite. Rimwe rifite shadda, irindi nta shadda rigize gute, nta shadda rifite. Ngira ngo murabibona. Hanyuma hano baravuga ngo sadaqa, iri rifite shadda, ari byo nari ndi kuvuga ko igihe uri gusoma ukwiye kugenzura buri kintu ukagiha ukuri kwacyo. Hano hari ijambo sadaqa, bazana irindi hano baravuga ngo sadaqa. Ayo magambo yose mu cyarabu arahari, ariko rimwe rigira shadda, irindi ntayo rigira. Bisobanuye ko n'ibisobanuro ntibisa. Barangije batuzanira irindi jambo kharaja. Kharaja baravuga nanone bati kharraja. Abarabu baravuga bati mu cyarabu ngo ziyadatul mabni ziyadatul ma'na, uko inyubako yiyongera niko yiyongera ibisobanuro byayo. Nuvuga ngo inyubako yari inyubako isanzwe tukongeraho floor yindi, turavuga ngo ni etage. Ntabwo ikomeza kuba niba ari inyubako runaka ya yindi iri hasi cyangwa next, ngo dukomeze tuvuge ngo ni next, cyangwa ni inzu imeze gutya na gutya, cyangwa y'igihanga, ahubwo dutangira kuyita iki? Dutangira kuyita etage. Ni nako bimeze mu magambo. Niba ijambo ririmo shadda, iryo jambo rifite ubusobanuro, niba ritarimo shadda rifite ubundi. Tayib, hano baravuga ngo alamatun. Nk'urugero, iri jambo risobanuye alamatun, risobanuye ikimenyetso. Siko bimeze, alamatun bisobanuye ikimenyetso. Wenda ko nagaciyemo hari impamvu. Hanyuma iri ngiri rifite shadda, mu byihanganire baribeshe abanditse igitabo. Rifite shadda, tugasoma ngo alamatun, bisobanuye umuntu ufite ubumenyi bwinshi. Hari alamatun ikimenyetso, na alamatun umuntu ufite ubumenyi bwinshi. Urumva ko bifitanye itandukanye. Tayib, yazinu, hakaza
yazinnu. Hakaza ijambo yazinnu. طيب hari ya'idu nako ya'idu, hakaza ya'idu na ya'iddu. Ngira ngo murimo murabona ko aya magambo agiye atandukanye, rimwe ririho shadda irindi ritariho shadda. Binasobanuye yuko aya ariyo makosa abantu usanga bakora mu swala muki kubwo kutabimenya, ugasanga hari hakwiye fatha ahashize dhamma, hari hakwiye dhamma ahashize kasra, cyangwa se ugasanga hari hakwiye shadda ahashize fatha. Icyo gihe abari guhindura ibisobanuro. Icyo rero ni ikintu gikwiye kwitonderwa cyane cyane igihe umuntu ari mu swala. Isura akiga kuyisoma neza agendeye kuri iyi misingi turimo turabona, agendeye kuri iyi misingi turimo turabona. طيب hakaza ijambo yuhliqu na yuhalliqu, yuhliqu na yuhalliqu, nayo akaba amagambo abiri atandukanye mu bisobanuro ndetse no mu misomere aratandukanye. Yuqsiru na yuqassiru naryo ni irindi jambo ritandukanye mu misomere n'ibisobanuro bitewe na shadda. Ngira ngo aya magambo yose twamaze kuyabona. Nyuma arangije rero ahangaha atangira imyitozo mishya itari isanzwe, ari nawo mwitozo wenda uri muri iki gice cya kabiri ku isomo rya gatanu. Ni umwitozo wo gukora icyandiko. Incamake rero twize ko shadda ari ugukaza cyangwa se gutsindagira. Turangije twiga ko shadda kugira ngo ibeho haba habayeho guhura kw'inyuguti ebyiri zisa, imwe ifite sukuni indi ifite fatha, bikabyara inyuguti imwe itsindagiye. Twiga ko shadda idasomwa yonyine ahubwo isomwa yabanjijwe n'indi nyuguti. Tuniga yuko idatangirira ijambo ahubwo iza hagati mu magambo cyangwa mu mpera. Tuniga uburyo ishobora kuza ifite fatha, kasra, dhamma, n'uburyo ishobora kuza ifite ubutinde. Ngira ngo tunagereranya hagati y'igihe yaza idafite ikindi kintu n'igihe iza ifite ikindi kintu nko gutsindagira cyangwa se kudatsindagira. Niba nibeshe rero ibyo nibyo twize kandi ndakeka byasobanutse insha Allah. Nkaba ngira ngo rero ufite ikibazo abaze mu gusoza bibwira. Haba hari ufite ikibazo? Sabato waba ufite ikibazo? Ufite ikibazo nabaze inshallah. Naam, mfite ikibazo kuri wenda sinzi bwa mbere iyo nari gusoma kino gitabo size baranditse nabi, ariko kuri titre wenda handitseho ashida naam, sinzi bari wenda bigifite nabi niko handitse, ariko iryo kosa insha Allah none ntago ndihagazeho nanjye. Okay. Nzakibasubiza cyo ngicyo, nzakibasubiza ubutaha. Naam, narira jambo noneho kuki buri gihe tuvuga ashida ariko tukagira inyuma tamaktu, kuki tugira ita? Aha, ibyo nibyo navuze rero. Navuze ngo dusa nk'abarangije ibigenga gusoma hafi ya byose, hasigaye amategeko. Turajyanirana, hasigaye amategeko. Tuziga insha Allah itegeko rigenga iyita. Iyita imeze gutya, yije kumera kubera ko abarabu bahagarara kuri sukuni. Urumva iyo bayihagazeho ihinduka ha, ashadda gutyo. Ihinduka ha? Ihinduka ha. Tuzabyiga inshallah mu masomo yanyu. Naam, ikindi kibazo. Naam. None ashadda nago umuntu ashobora kuyihuza na kasra ikajya hejuru buri gihe uri hasi? Aha, akabazo keza cyane. Ni nabwo buryo bwiza bwo kuyandika. None ngo igihe inyuguti ifite kasra, sibyo? Wenda ibi ngibi byatewe no kuba byaranditswe mu mashini.
iyo inyuguti ifite kasra uzasanga kasra ijya munsi ya shadda. Naam. Nanone ariko igiye munsi y'inyuguti shadda ikajya hejuru nabyo biremewe. Nabyo biremewe. Naam. Ni ibyo bibazo nari mfite. Na barakallahu fik. Tayib, hari ibindi bibazo mwaje kubaza, murabaza muti ese mimu ko mbona yandikwa mu buryo butandukanye. Icyambere biterwa n'umukono. Icyarabu kigira imikono itandukanye, wenda twebwe ntabwo twinjiye muri ibyo bitewe nuko bigoranye, twaciye mu nzira yoroheje yo kubigisha imyandikire y'icyarabu. Wa illa icyarabu burya nacyo kigira, wenda niba navuga ngo icyapa n'umukono nacyo kirabigira. Rero biterwa n'umukono wakoresheje wandika. Niba ari umukono waha naha, niba urugero uri kwandika muri Word ari kwandika iki gitabo yarakoresheje iyo bita Arabic traditional, iyi mimu izaza gutya, sibyo? Ariko niba yarakoresheje Roman, time Roman, uwo mukono uzatuma mim iza nk'iyi ngiyi iri kuri ta'ammal. Ni nabyo ngira ngo uri kubona iyi ta'ammal mayari, uyu mukono utandukanye n'uyu, biratandukanye 100%. Kuko nata yaje hano nako ta yaje hano ntago yanditswe nk'iyo hejuru. Ibyo rero icyambere biterwa n'umukono. Wa illa iyi mimi iri hano handitse ngo isma, wemereye kuyandika uko ubishaka. Turajyanirana. Ubu ni bumwe mu buryo yandikwamo. Ahubwo ikintu ufata ko ubu buryo buhari. Igihe uyibonye uhita uyimenya. Niyo lamu iyijeho, niba uri kubireba ndi gucisha akantu k'umutuku. Iyo lamu iyijeho uri kureba iyi sini. Naam. Lam ihita ijya mu mwanya wa sini kazamuka agakoni gutya ikaza gutya. Nuko nari kubona urugero hafi ngo dukwereke. N'undi rugero mfite aho hasi umanutse kuri uwo murongo wa umviriza unasubiremo nabyandike ku murongo wa 4. Kuri uwo murongo wa 4. Naam. Umurongo wa 4 ariho ha ifatanye na ya. Aha. Ha ifatanye na ya. Urabona ubu ni uburyo nyine bw'imyandikire. Iyi ha ni uburyo bwo guhina mu myandikire, sawa? Dushaka twabyandika nk'ibisanzwe nk'uko iyita yanditse. Urumva tukandika yuhadhir. Ariko igihe cyose uzabona bimeze gutyo, uzamenye ko ha aba ariyo nyuguti ikurikira. Ibyo byangoye kubisoma nyine ukuntu ya ikurikirana na ya ibikandikwa kuriya. Tuzabireba mu mpera y'igitabo bari kutwereka inyuguti zose, ya nayo yandikwa mu buryo bubiri. Harimo n'ubu ngubu. Jim ubwo nende kubaza nyine iriya Jim cyangwa sa ha na ha uburyo zagiye zigahura na ya, none zigahita zihindura uburyo ziri kugaragara ku buryo byo byangoye naha ngibi ya hujju ya jurru n'ibindi byose. Tayib, alhamdulillah. Iryo nibanga nuko ya u cyangwa ta cyangwa iyaje gutya yose ni yibibanza. No kuri mim iyaje kuriya ni yibibanza, ntago ari mim iba ibanza. Naam. Tayib, twagiye urugero rwa kabiri. Ikindi kibazo cya kabiri ni igihe ya iza igatandukana n'inyuguti idafatana nayo, ikaza ari yonyine nk'urugero siddiqun ahangaha cyangwa shirirun aha. Siko bimeze? Aha nta gihinduka na kimwe uretse yuko igihinduka ari inyuguti idafatana na ya iba yitambitse. Idhan fata uyu mwimerere. Ya izandikwa itandukanye n'inyuguti yayibanjirije igihe yabanjijwe n'inyuguti zigera kuri 5. Iya mbere ni dal, iya kabiri ni dhal, iya gatatu ni ra, iya kane ni za, iya gatanu ni waw. Igihe ya y'ubutinde yabanjijwe n'imwe muri izo nyuguti biratandukana, ahandi hose birafatana. Aramutse ari alifus na alifu nuko, ariko alifu hari impamvu tudakunda kuyishiramo. Alifu ifite utundi dutegeko. Na gira ngo birasobanutse niba ndibeshe. Naam, birasobanutse. Na mu munota 2 isigaye, na hano barimo barabaza ngo imla'un kunoza cyangwa icyandiko. Yakumul mudarris, ngo umwarimu yakumul mudarris bi imla'i ba'd al-kalimat, ngo umwarimu abwira abanyeshuri amwe mu magambo kuyandika batayareba ari mu somo, amwe mu magambo ari mu somo kuyandika batayareba litadribi alayha, kugira ngo bayitoze. Nanjye rendaza kuvuga amagambo muri kuyandika. Mufate amakaramu n'amakayi
mwandike muraza kubimfotorera none mu byohereza. Mwiteguye? نعم Mwiteguye? Naam, nditeguye. Tayib, twagiye. نعم Ijambo rya mbere siddiqun. Siddiqun, urangiza mbwire. Siddiqun. Narangije? Siddiq. Mwumve neza uko ndi Siddiqun. kubivuga. Siddiqun. Siddiqun. Narangije? نعم Inyuguti ya nyuma ni qaf. Qaf. Iya mbere ni sad. نعم Ya kabiri ni dal. Ya gatatu ni ya. Iya nyuma ni qaf. Hanyuma mwandike sidiqun. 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 Narangije? Sidiqun. Sidiqun. Narangije? Naam, subiramo iyo rya kabiri. Siddiqun. Sidiqun. Sidiqun. Narangije? Tayib. Harazi ijambo نعم Rya kabiri ntabwo ndi kuryumva. Sidiqun. Inyuguti yo hagati ni dal. Dal. Sidiqun. Naam. Narangije? Ndikumva نعم ya kabiri isa nk'iya mbere. Naam. Nta kibazo, ibyo muze kubifotora mu binyoherereze insha Allah. La'allana naktafi bihadha alqadar. Reka dusoreze ahangaha. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.